Mvuye mu kazi ariko mbere ko nica ndashaka kubigisha ukuntu tushobora kudesigninga logo mu gihe gito cyane dukoresheje smartphone. Ufite smartphone yawe, ufite business ugiye gutangira none ahangaha, ariko abantu bari kukubwira amafaranga 50,000 yose. Guys, 50,000 ni menshi, nibagushuke ntuyatange. Sibyo ntuyatange. So now ngiye kwigisha ukuntu twakora logo mu gihe gitoya ukoresheje telefone yawe, kandi nzi neza kuri ubikunde, nzi neza kuri ushobore, biri user friendly, buri wese yabikora. Hanyuma dukore logo ya La Fine Angelique kuko duhuje ikibazo. Nanjye mfite business ngiye gukorera kuri Instagram ariko ntago nari mfite logo. So let's get into it. Iminota mikeya urabuze ukuntu bakora logo, uzanshimira ubutaha. Thank you. Technology, who doesn't like seeing kids growing wiser? Please come, we will grow together. Muri make mu buryo bwihuse reka mbere ko ukuntu dushobora gukora logo ya La Fine Angelique. Narabibijeje, narabibemereye. Tugiye gukora logo dukoresheje Canva kuri telefone. Niba ufite telefone wabikora. So turaza dushake Canva. Niba wowe isanzwe iri downloaded iri ku telefone yawe nta kibazo, ariko ngewe yari irimo nyikuramo kugira ngo nze kubereka ukuntu bimeze. So hano hari Canva, ukoresha iyi Canva iri mu bururu ahantu handitse Canva. Ubwo ndakanda kuri install gutya kugira ngo nyine ijye muri telefone. Nyuma nimara kujyamo neza ndahita mbereka process. Hano bisaba kuba ufite, mwibuke bisaba kuba ufite telefone yawe, ariko nanone telefone yawe ikaba ifite internet. Murabona ko ngiye ndi connect kuri wifi. Ndahita nkora kuri open. Open ni ugufungura. Ndimo ndafungura Canva yacu kugira ngo noneho umuntu ayijyemo. Hano rero ngiye kanda kuri continue with Google gutya. Hanyuma mpitemo account cyangwa ukoresha. Ibirimo biraloadinga kara kantu ko kakazeru mubona karimo karazenguruka. Wow, ubu ngubu Canva ibihisi ifunguka. Hano rero barimo barakubaza ngo want to log in faster. Ngiye kanda kuri continue. Hanyuma I can use my pin, ariko nshyizeho igikumwe kugira ngo byihute. Ndimo ndareba ukuntu na logingamo in ku buryo bwihuse. Wow, murabona white screen biri gufunguka. Ubu ngubu Canva yamaze gufunguka. Murabona ko ni Canva ubundi ni application ishobora kugufasha gukora ama templates atandukanye, gukora designs runaka bidasabye ko waba warize design. Ibi si ngombwa ko warize ngo design ngo aragiye mu masomo ngo yahehe na hehe, wapi. Ubu ngubu tugeze rero kuri window yacu yo guheraho dukora design. Ukora design uhereye kuri templates zirimo, ariko izo templates nubwo ziba zirimo ntago ari gufata iyo ufashe ngo uhite uyikora ngo ako kanya uhite uyidownloadinga ngo uvuge ngo ni yawe. Kuko wibuke ko nkuko iyi Canva njemo nkabonamo templates, nundi wundi naza mazabonamo izo templates kandi ashobora kubonamo iyo nahisemo. Kugira ngo rero twirinde ko logo zacu zishobora gusa, nkaba nagira logo isa niyo umuntu wo muri South Africa wayikoresheje cyangwa isa n'undi muntu nyine wayifashe. Ikiza turayifata noneho tukayikorera customization, turayihindura tuyijyanishe n'ibyo twebwe dushaka gukoresha. Ubundi wow, duhite dutangira gukoresha logo yacu. Ubu rero ngiye kwandikamo hano kuri search. Murabona hano hari ahantu handitse ngo what will you design today. Bari kubaza ni iki uri budesigninge uyu munsi. Hano rero kuri search ndahakanda, hanyuma nandikemo, ngiye kwandika logo. Nuvuga ngo uje hano ukandika ngo logo gusa, ugakora kuri search, sibyo? Logo, then ugakora kuri search, ihita izana amalogo atandukanye, sibyo? Ako baguha option hano yo gucreatinga ngo create a blank logo.
hano ni hahandi haba designers noneho baba bazi ibyo barimo, sibyo? Niba uri umudizayina ukaba uzi gukora logo, hano birumvikana uhera kuri create a blank logo. Aha rero kwako ngiye nyine nshaka guhera kuri template, birumvikana ko atari option yanjye, sibyo? Iyi ntabwo ari option yanjye, ndahita nzamuka. Murabona ko hano harimo logo zitandukanye, dore iyikoze uku nguku ngo art studio. Izi zose ni logos muri kugenda mubona, healthy, babia, izi ni logos zitandukanye. Ariko njyewe kugira ngo bibe specific, kugira noneho iyi Canva ibe yakuzanira ikintu kijyanye neza n'ibyo ushaka, ngiye kwandika, muribuka ko tugiye gukora logo ya La Fine Angelique, akaba ari boutique izajya ikora ibintu bya elegance, icuruza products za elegance zose muri rusange. Urugero twahereye ku maherena, next time tuzashiramo ama perfumes, dushiremo wenda ibikapu n'ibindi. So hano ndandika logo for elegance gutya, hanyuma nindangiza nkore search. Wow, look at this. Reba nk'akabazanye, urukundo ka designinze aka kabanza kanditseho elegant, I don't know, elegance atelier, ni keza ngo by Sasha whatever. Hari akangaka kandeba ko nkunda, aba ariko mpita mfata. Wow, dore akashaka jewelry, ako kwako ngewe harimo byinshi. I can't say jewelry. Hari n'aka kanditseho jewelry Larana. Wow, murabona harimo utulogos twinshi, kandeba ko ndi buhitemo kazima, aba ariko mpita mfata. Alright, ugiza kubona ukunze wakwandika muri comment section ukavuga uti kariya kanditseho gutya ni keza, hanyuma I can review it, why not? Niyo mpamvu mba nabishyize hano kugira ngo dusangire ibitekerezo. Wow, dore nka kano ndi kubona kari unique somehow, karimo ururabo, ariko harimo ishusho y'umuntu, I don't know. La Fine Angelique. Why can't I take this one? Kamfate, mwe murabyumva gumute ndikumva nafata kano. Iyi ni choice ya mbere, ariko kankomeze ndebe ko nabona iyindi. Larana Fashion Collection. Hano hari wow. Hako mana, hano harimo utu design turyoshye, ndakurahiye, ndebera n'ukuri. Wow, ako hano ni iby'ubudozi, I think ndibona kano wagira ngo ni imashini irimo. Elegant atelier, Sasha Dubois. This one is for beauty. Kandebe, ndakomeza ndebe, nta kurambirwa nyine ko urumva iyi logo ibizakurura abakiriya nayo. So biba byiza ubyitondeye gake rwose, nta kitwirukansa. Noneho murabona ko hari templates zimwe na zimwe zigiye ziriho akantu k'akagofero wagira ngo ni ikamba ry'ibwami. Muri kukabona kano, izi ngizi ziba ziri paid, ni iz'umuntu uba ufite like pro version ya Canva, yishyura buri kwezi cyangwa se buri mwaka. Ubwo rero okay, ubwo rero ngewe twebwe nyine turafata ibiri free, amafaranga yacu ntago turi buyashyire hano. Ako nyuma yaho iyo umaze kuzamuka, ushobora kuzajya ugenda ufata nyine
ama subscription kuko nk'ubu haba harimo utuntu twiza rwose. Reba nk'uku uku kuntu kano kari unique kanditseho forget, kari unique somehow. Umuntu yagafata ariko urabona ko kariho iriya crown, hariho babita gute, crown, hariho ikamba, bivuze ngo ni nako umuntu aba yaragize yarishyuye. So ndi gukomeza kubura ko mfata, oh my lord, muri ibi bihe, muri iki gihe kugira ngo mbone choice y'ikintu mana yanjye mu bintu byinshi bisigaye bingora, sinzi impamvu. Sinzi niba namwe hari abo bijya bibaho, niba bijya bikubaho, no kuri drop a comment here. Naka kandi ndabona kari naka kandi ndabona kano kanditseho ngo Carolina Villanova, ndi kubona nako ari keza. What do you think? Cyaba ariko mfata, maze kubona choices ebyiri nshobora gufata, ubwo reka kandebe niba nabona iyindi. Indutira ziri ebyiri, ninkomeza kuzibura, abantu baba banyandikira, ninkomeza kuzibura ndahita mpitamo muri ziri ebyiri. Nizeye ko mutari burambirwe guys. Niba uri mushya hano kuri Grow Smart with Angelique ukaba utarakora subscribe, ndagusabye kora subscribe kubera ko hano tuvuga ibiduteza imbere gusa, nta matiku, nta mahane, nta bintu bibi. Ni societe, ni group y'abantu bari cool bifuza gutera imbere kandi babiharanira, kuko already mu kubiharanira dufite group ya WhatsApp y'aba escapers, ahantu tujya dushira amafaranga, dukora ama saving, tukabika amafaranga. Mu mpera z'uyu mwaka tuzaba tuguwe neza rwose, turirimba intsinzi. Rero ugumanye natwe ntago uzabyicuza, uzabikunda kandi bizaguteza imbere. Nk'ubu ngubu, let me choose. Kamite muri ziriya eshatu maze kubona nzima, kamere haruguru ko hazo nari nabonye haruguru harako nakunze. So get it back will be somehow birantwara gahe, ariko kanzamuke ndebe. Ahubwo sika kandi k'umukara nakarenze, ariko it's okay, I can keep searching. Oh yeah, aka kantu murana atari keza kanditseho ngo elegant atelier. Aka niko twe twahereyeho, aka nako nari nagakunze, ariko harakandi kanze ndebe kano kanze. Kano harimo kamfata kandabona karimo intuzi, karimo chenette. Ako naka jewelry, kanze ndebe nanone. Which one shall I take? Please Angelique. Nenakunze kano karimo diamond, ariko iriho utuntu. Nikona hano utuntu tumeze nka internet connection, utuntu tune, which means ni ntuza iri gukorera online, which I like. Kandi colors I don't care, turagenda tubihindura. So nyikanzeho, kategereze ifunguke, dore ngiyi. Noneho iyo uyikanzeho murabona ko ukanzeho gutya iri edit, ushobora nyine kuediting. Nk'ubu ninkandamo hano kabiri gutya iba selected, none ukaba wakwandika. Kamere kuri kano ko haruguru, ko hejuru nandikeho la fine. La fine. Hano nshyireho Angelique akurikira. So gukanda hano nkakandamo kabiri, ubundi nkandikamo Angelique. Voilà, noneho la fine Angelique, muribuka ko iyi la fine Angelique turashaka kuzayigira like a boutique, ntago ari jewelry gusa. Kanandikeho boutique. Ubundi boutique ibamo ibintu byinshi ibitandukanye cyane,
nuko bavuga ngo jewelry nuvuga ngo byaba ari amaherena gusa nta kindi kintu kizajyamo. Cause already murabona ko nk'iyi logo already isiba unique mu buhe buryo. Nuvuga ngo deja kereka habaho nk'indi company yitwa La Fine Angelique Boutique, aho ho birumvikana, ariko twebwe hano murabona ko nyine ni bishyashya already gutya kaba kabaye gashya, ariko ushobora kongeraho n'utundi tuntu twawe kugira ngo izaba itandukanye n'izindi zishoboka, hatazagira nyine itandukanye n'izindi, hatazagira undi uzagafata nk'aka kantu noneho yahindura juste amazina ariko bikaba ari ibintu bisa. So ngiye kureba hano kuri style, murabona ko nagaselectinze kano kantu, kanka selectinge kose. Hano hari utudomo dutatu katureba ibintu birimo. Katurebe. Okay, nta kintu gishamaje. Karangire nga klikeho. Dushobora kuza hano kuri let's see. Shaka izindi options zo kuba na editinga kabisa, hahandi biri totally different from uko twayisanze, nibyo byaba ari sawa. Okay, now nkubaye amabara nshobora kuyahindura, tuvuge La Fine nkayandika mu rindi bara, kampitemo mu busanzwe nikundira aka kabara ka turquoise, but I didn't select, niyo mpamvu ridahindutse. Yize turquoise. Voilà. Murabona hahise habamo impinduka kandi itari ntoya. This diamond nkayihindurira nayo ibara, nshobora kuhindurira nayo ibara. Let's see. Nuvuga ngo utagakunze kano kantu ushobora no kugasiba ukagakuraho. Ndimo ndakora customization uko naba mbyumva. Nuvuga ngo nawe nuba uri gukora logo yawe ushobora guhitamo wenda, ndimo ndagabanya size ya kino kintu nabonaga ari kinini. Alright, naka nigize haruguru gatoya gutya. Good. Now ngiye guhindura ibara rya kano ka diamond karimo. Let me see how I can do it. Nawe nubigeramo uzagenda ubihindura uko wumva ushaka kubikoramo, sibyo? Yeah. Good. Okay, yeah. Katurebe. This crown. Dun. Okay, image tools. Katurebe images zirimo hano. Nuvuga ngo kugira ngo agire unique, nshobora gufata nk'akantu runaka nkonongeramo ku buryo nyine iba itandukanye cyane nuko twayisanze, kugira ngo igihe cyose habayeho ko hagira impinduka ibaho, nyine wenda nk'undi muntu agashaka kwikoresha azabona ko nyine ntago bihura. Katurebe kano kuri handmade, trendy. Ni kugira ndeba images zirimo, kandi kubona utuntu ndi kwibonera ibintu by'ama dark. Katurebe. Images to video. No, don't want to make. Let's see. Katurebe styles. Style match. Filters, apps, crop, flip, color. Kandebe kuri color. Urabona ko color yayo yari iyi. I can change it to black. Kabaye black, murabona bimeze gute?
kabaye black nuko kaba gasa kari somehow unique ariko I don't like the black. Katwongere duhindure turebe. This color tuyigire the pink ariko niyo nakoresha iri nude mo gakeya ku buryo ibidasakuza bikabije. Kandebe iri. Oh yeah, is it soft? Does it match? Murabona bimeze gute? Kano kantu ni sawa. Iyi color nayo nyihindure. We go for the colors. Iyi color nyigire ka red. Oops, karapika cyane. Kankagire iyi turquoise. Byayibayemo byinshi ahari. Yeah. Let's see if I make it orange. Does it make sense? Murabona bimeze gute? Murabona bimeze biti. Noneho iyi diamond nayo reka nyihindure color ho gatoya. Kaga color ko twagakoresheje hariya can't work. Ariko igomba kuba ari irindi bara kuko this orange kuko nawe nshaka no kuvanga amabara menshi bita bisa nabi. So now let's see. Iyi color nyihinduye y'ubwayo Angelique yonyine byahita bimera bite? Ayigira ririya bara rindi kugira ngo tudakomeza kugira amabara menshi. La fine Angelique. Ubwo rero hano iyi boutique kanyikuremo nandikemo ya slogan yacu dufite. Nandikemo meet your elegance. Your elegance. Let's see how it is. Select all. Okay, good. Meet your elegance. Ariko ndashaka kukagiramo kuhindura style yakanditsemo kakanazamukamo ku buryo kagaragara nyine. Kakaba bold somehow. Turebe ukuntu mpindura font. Ushobora guhindura font hano ukayigira uko ubyumva. Nkungize kakanditseho ngo arimo. Canva sans. Is it changing? Let me see. Select all. Kanyigire. Let's see. Where is the font? Canva sans. What do you think? Doesn't look good. Kamitemo iri. Cyangwa se iri. Gusa nshaka ko riba bold mo cyane ku buryo nayo imisemo noneho irifiteho crown byari kuba bibi. Meet your elegance. Ndabona kagaragara cyase kano. What do you think? Ni kanini cyane. Bigaragara cyane byaba bisa nabi. So let me choose this one. Oh no, not this one. Bottle. Let's see. Open source. Guys, ni ibintu niko bikora bisaba kugenda gake ariko Meet your elegance.
kantu se ko kameze gute? No, I don't like it. Brian, yeah. Kampitemo agrandir aka. Meet your elegance. Akangaka ndabona ngewe ari sawa. Font turayisoje. Wow. I think I'm I'm feeling in love with this logo, my dear. and it's really looking amazing, very amazing. Kanigize kano ka Angelique hejuru. No. I'm not selecting what I want. Kano ngashyira aha. Now kano nkazamure uku. Aha. Ndabona bikorana. Shyira aha. Now meet your elegance. Nyishyiremo hano. Iyi ni slogan yacu, nuvuga ngo umuntu uzajya ubona iyi logo azajya ahita amenya icyo nyine dukora. Ahita bati ahangaha kabisa ni nko kubwira umukiriya uti ngwino nyine uhure n'ubwiza bwawe kabisa, n'ubusirimu bwawe. Elegance ni iki? Abantu babizi mumbwiye muri comment section. La fine Angelique kana kangize hano ho gato. Et voilà. Meet your elegance. Wow, meet your elegance. Nuvuga ngo kano ka logo shano kuri ngiye ndi kubona ari bon. Gusa uyu murongo ndumva nshaka kuwugira somehow bold, ukabyibuhamo. Nyine ukabyibuhamo nikabe kananutse. Nikabe kananutse kakabyibuha ku buryo kaba. Let me adjust something. Temperature karabaye. Brightness simbizi kiri kongera ariko let's see. I want to make it bold. All right, murako kiri kuba bold mo kanahinduye color ho gatoya, which is good. And contrasts, ngombwa, highlights, shadows. Hano ndabona nge ndabona ameze neza. What do you think? Brightness yagatwaye ko. Yagatwaye kose. Let me go back to the brightness. Noneho nyizamu. Let's see. Is it like this? Yeah. Gutya ndabona ari sawa. Gusa still ndumva nshaka ko kaba somehow bold kwa kundi kiba kibyibushye gifite like gifite ukuntu nyine ubona kibyibushye, kuko urumva nk'aka ngaka niko ugenda umuntu utazomara wa logo nk'iyi uyishyira muri kashe ku mipira. Niba hari imipira wenda turi gukora branding, ni nka kano kajyaho ibintu nk'ibyo. So I would like it to be somehow bold. Iranagaragara sinzi ndimo ndiruhiriza ubusa. Let me see for the styles. Color combination. Katurebe misemo iri bara kuntu byaba bimeze. Ndakeka iri bara niryo ryari ririmo. If I choose this one. Izi ni color combinations. Oops. Mabara yabaga loaded gake. So iyo rero ukoze nk'ibintu ukana ntago bikunze, murabona kano ga flash kari hano ukanda kurya ugasubirayo, urabona ko bisubiye uko byari bimeze, sibyo? Okay. Now nukunguko bakora logo. Murabona ko dufite logo ya La Fine Angelique. Irimo diamond ni urumva ni herena, donc diamond ni ring. Ariko ifiteho n'utundi tuntu tw'udushami. This may bishobora gusobanura ko tuzaba dufite n'ibindi bintu bitandukanye. So now kugira ngo rero nk'ubu iyi logo irarangiye, kugira ngo rero exporting noneho ntangire kuyikoresha, ndaza gukanda hano. Murabona hano hari kano kantu kameze kariho akantu k'aka row kazamuye. Ndakandaho hano
ubundi bakita share, ubundi nkande hano kuri share, sibyo? Ushobora gukanda kuri share ukaba urabikoza, ariko ngiye gukora kuri download, ahangaha kuri download. Noneho iraza ari image ya PNG, ni iri suggested and that is fine, nta kintu bintwaye. Okay, ubu ngubu ngiye gukanda kuri download, select pages. It's only have 1 to 3, but page 1. Page 1. Oh no. It's only 1 page. Niyo mpamvu mpisemo page 1. Nkore kuri done. Hanyuma ndahita nkora kuri download. Download. Preparing your design. Ubu nari kugakora neza. Karaje kabe downloaded. Ubundi ikiri buze gukurikiraho ndaza kubereka ukuntu turi butangire kugashyira kuri ya social media yacu. Now here is my drive. Kanyibike kuri drive yanjye gutya on my drive. Biri savinga nyine kuri telefone yanjye ijye no muri gallery, sibyo? Now share design. Ubu ngubu byarangiye. Iyi ngiyi yabaye downloaded. Nta kibazo. Yeah. Good. So bonjour. Uyu ni umwana wanjye nyine uje kunsuhuza. Kindly bear with me nyine. Mama dukorera mu rugo nuko bimeze. I think ndakeka ntawe bibangamiye. So now I do have my design. Ngiyi tugiye kureba ya logo tumaze gukora. Uje ubundi uyibona muri photos cyangwa se muri gallery. Let's see. Gallery. Ngiyi la fine Angelique. We created our own logo. Okay, see you in the next video. Muri video ikurikira nzabereka ukuntu noneho tugiye gushyiraho iyi logo kuri ya Instagram account yacu, dutangire dushyireho ama video. Ndimo ndabereka ukuntu mwagurisha, mwacuruza mukoresheje Instagram. Bye bye, thank you for following. Turi kumwe, ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha.